People, nongeye kubasuhuza aho muri hirya ku mpande enye z'igihugu, mu majyaruguru, mu majyepfo, mu burasirazuba, yewe no mu burengerazuba. Uyu munsi rero murabona ko bidasanzwe, ndi kumwe n'umutumirwa. Ndi kumwe rwose n'umusaza wambaye neza, umusaza rwose wambaye neza. Ntabwo naza kumuvugaho byinshi, reka ahubwo muhe ikaze atwibwire namwe abasuhuze. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Nitwa Musengimana Maritini, nkaba ndi umucuranzi wa gitari, nkaba ndi umusaza w'imyaka 61, umugore n'abana batatu. Ziko ariko babivuze, ariko abahanzi mutajya mwiburira. Ubu ufite imyaka 61 ndeba ukiri umujeni. Agasa kansabe kameramani agaragaza isaha. Ungana gutyo wavuga ko ukiri umujeni? Oya, ugereranyije n'abandi bantu batari abamizisiye ushobora kubageraho ugasanga nyine bari hejuru y'abandi. Wowe rwose urabona ko umuntu agira ngo ufite nka 55 gutyo. Nyine nuko bimeze, ubwo biterwa hari n'uruhu rw'umuntu, ntabwo nzi uburyo umuntu aba abumbye mu ibumba. Rero ufite gitari isobanuye iki kuri wowe? Gitari uyifata ute? Gitari ni igikoresho nkunda cyane, nagikunze kuva ndi umwana, nuko gusa wenda ntakunze kujya nkibona cyane, ariko ni igikoresho nubaha kandi nkunda. Abantu bankurikira rero ni abanyamatsiko menshi cyane ashoboka, mbabarira rwose, hanyuma dusuhuze rwose nk'umutaramyi, hanyuma ukore mu mirya wibwire nyine abatanazi. Ntabwo nzi ko ibyo nzi gukoramo byaba byinshi. Oya, si ngombwa byinshi. Muri bike nzi gukora wenda. Oya, turagira ngo twereke abadukurikiye, hanyuma tubumvishe nyine n'uburyohe bw'umuziki wawe. Murakoze cyane. Yego. Wenda nahera ku nanga y'umusaza wigendeye. Buretse niko iyo ndirimbo ko numva nyizi kera, iyo ndirimbo yahimbwe nande? Ucuranza ako kantu mpita numva mu umusaza bita Sebatunzi. Ntabwo nakurikiye amateka ye cyane, ariko najyaga nyumva kuri radiyo, nanjye ndayikunda. Nawe urayikunda. Umva, ndagira ngo rwose abakunzi banjye ubaheho agace kamwe bumve rwose utwo turirimbo two mu myaka yashize, hanyuma noneho bumve umusaza uri mu kigero cya bariya bagiye, bumve rwose uburyo bakiriye igitabo rwose, niyo yaba ari agace kamwe. Inzoga nzani indi mwana wa mama, tuziture amacaro waruvuze cyuma, urwase muzigura nzamusabira, azayimpa ndabizi gahomanzi nararage. Ni kuko numva wagira ngo uvukana na Sebatunzi. Iyo ndirimbo ije neza, ifite umwimerere nk'uwa nyina. Ntabwo ari iyo mpamvu, burya ushobora kwigana ikintu bitewe n'uko wagikurikiye neza ukacyumva. Wenda ntabwo ushobora kugikora neza 100% nka nyiri ukugikompoza, ariko wenda ntiwabura na 5 cyangwa 10%. Mwese ndagira ngo tubwire nkawe wenda umaze igihe kinini wumva izi ndirimbo, ese yumvishe izi ndirimbo za kera ukumva n'indirimbo z'abana b'ubu, uba wumva itandukanira ari irihe? Ntabwo nakwinjira mu rwego rw'abahanzi cyane, kuko buri muntu ahanga ibimurimo, akaririmba ibyo yumva bimubangukiye. Ariko ugereranyije indirimbo z'ubu n'iza kera, biratandukanye. Biratandukanye. Harimo tofauti nini cyane, kuko hari indirimbo wumva ukumva yaratanze igitekerezo runaka, hari n'izaririmbwe ku bintu byanabayeho. Ngira ngo ujye wumva wenda amateka y'abantu baririmbye, ba Nyirabasare, bariya ba Nyirabasare kuri Mama Base. Munyana, ni abadamu wenda namuzi mbona nkubone namubonyeho. Akora ahantu ku Mugina mu ruganda rusukura umuceri. Ubwo rero urumva bitandukanye n'iby'ubu. Biratandukanye, ariko ni ukuvuga ngo wenda uko iterambere rigenda riza ni nako n'ibihangano n'ibihangano nabyo na hagenda style mu haza. micurangire igenda ihinduka. Sibyo? Ibyo byo ntitwabitinda. Niba hari abantu kera bacuranze indirimbo nziza bagafinyora, ku buryo umuntu akina accompagnement mukumva na accompagnement, umuntu yakina solo ukumva ni solo, ariko ubu ngubu umuntu arakina kumva niba ari mashini, niba ari kisi. Ndagera mu masitidiyo menshi ngo ndebe uburyo babikora, ariko harimo itandukaniro cyane. Oh, urakoze cyane. Rero ndumva abadukurikiye bagize icyo bumvamo. Rero Marite, abakunzi banjye bakunda umuziki wa karahanyuze ku rwego rukomeye, n'ubu barumva rwose twabatindiye. Rero reka nkundira nzane nanjye igikoresho, hanyuma tugire akaririmbo ducurangana, numve wa murya wo hambere, hanyuma tugacurangane, abakunzi bacu baze kutubwira uko bimeze, twacuranganye, batubwire ko rwose umuziki uryoshye. Reka nzane inanga yanjye. Gucurangana n'abantu, ariko nanjye ndabikunda, ntabwo gucuranga njyenyine bijya bindyohera. Burya umuziki ni uruhererekane rw'amajwi aryoheye amatwi. Ndagira ngo rero hari indirimbo nkunda, ni indirimbo ni true story mbibwira abakunzi banjye. Ni indirimbo y'umugore n'umugabo basubiranyemo, ku buryo iyo uyumvishe uhita wumva ari naho ubizi. Ariko mwebwe mudukurikiye, ntabwo iri muri iyi ndirimbo rwose, ntabwo mbibifurije. Mwebwe mbifurije gukundana urukundo rudacogora, urukundo rwanyu ruhame, dore mbivugiye mu ruhame. Reka rero tudatinze tubagezeho iyo ndirimbo. Ni indirimbo irimo message nziza, yitwa Amagorwa yo mu rugo. Wari usanzwe uyizi? Nakunze gukurikira indirimbo nyinshi, niyo yagiye inca mu gutwi. Ntabwo ibintu byose wabimenya uko bingana. Hari benshi bagira impano yo kugira ngo bamenye indirimbo nyinshi cyane. Nanjye rero ntabwo nagize impano yo kumenya indirimbo nyinshi cyane, ariko wenda mu kuba nagerageza kuzigana byashoboka. Ngaho shyiramo solo twumve rwose, yitwa Amagorwa yo mu rugo. Abagore baragwira, ariko wowe sinzi uko uteye. Mbere yo kugusaba mba narabajije, mbere yo kugusaba mba narabajije. Nanjye ndicuza icyanzanye hano, iyo mubenga simba nsa gutya. Imana yonyine nizi uko nicuza, Imana yonyine nizi uko nicuza. Iyo umbenga suka ku minwa, iyo umbenga suka ku minwa, uburakari buba ari buke. Cyo ngaho fata utwawe umvire mu rugo, cyo ngaho fata utwawe umvire mu rugo. Iyo umbenga suka ku minwa, iyo umbenga suka ku minwa, uburakari buba ari buke. Cyo ngaho fata utwawe umvire mu rugo, cyo ngaho fata utwawe umvire mu rugo, cyo ngaho fata utwawe umvire mu rugo. Ya, murakoze cyane rero. Ngayo nguko ni amagorwa yo mu rugo. Ni indirimbo rwose uba wumva kavuga uti indirimbo mfite iyi nkuru, mfite abo nayibonye, ku buryo wumva ari uwo byabayeho cyangwa se n'iwaba utarubaka byakubaho. Rero iyi ndirimbo rwose niyo mpamvu ariyo nahisemo kugira ngo nyibasangize nk'abakunzi banjye. Rero ndagira ngo mbabwire mukomeze gukora subscribe, mukore na share, kugira ngo n'ibindi biganiro yewe n'izindi ndirimbo mutazajya mucikamo. Rero ngiye mwamuri kumwe, ndi Rugaragara ku rugamba, ndi umuhungu udahunga, ndi intore y'intoranwa. Ni njye mwabanye, nitwa Hagenimana, nari ndi kumwe Ndi Uwintwarane, nkitwa Nyiravuna, iyo mvuna asangwe kuri soro nsenderezwa impakanizi mu cyaragabiro ntwari ndeko y'ikibatsi. Guma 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 guma, ntiwumva se? Ngayo nguko rero, akaryoshye ntigahora mu itama. Reka tube duhiniye hano, ariko mukore subscribe kugira ngo n'undi munsi mutazacikwa nitujya dushyiraho ikiganiro tujye tubana. Yeho, mugire umunsi mwiza kandi mukomeze kugira amahoro. Bye.